mu madiskuru ya Habyarimana ndagenda mvugamo bice bice kuko ikiganiro kiba kirimo byinshi ariko hari iby'ingenzi muri diskuru za Habyarimana na ubwe igihe impunzi zagumye kuvuga zitari ko nyabuna mwaturetse tugataha mwaturetse tugataha sinzi niba mugereranya kiriya kigereranyo Habyarimana yavuze ngo ikirahure cyaruzuye kugira ngo ubyumve neza nuko wowe ufata ikirahure ukagisukamo amazi kikuzura ukareba ha amazi ameneka amazi agaseseka uriya mugabo yari afite ibitekerezo byo kwicira amarenga abantu nimwibeshya nimwibeshya do twarasendereye rero urenga hakazaza uwo sinzamubazwa urebye ni nk'amaraso yagaragaza gati nimwibeshya mugakandagira hano dore uko bizagenda Reka dukomeze n'ikiganiro kijyanye n'ibi bihe turimo byo kwibuka ikiganiro tugezwaho na Honorable Henriette ni karibu. Muraho neza Esa shimwe cyane mbere yuko njya mu kiganiro nyirizina sinzi niba turi bwumvikane neza barangije kuvuga hano bose numvaga harimo zayiko nyinshi ariko mukanya nubise bari bagerageje kubitunganya nizere ko turi bwumvikane neza ikindi ndashimira umuvandimwe we rari suvuye hano anyibukije abantu bari bariremera rukoma niseguye ngo ndi bujye mu kiganiro nyo ndakijyamo ariko abantu bariremera rukoma muri icyo gihe mu materaniro mu giterane cyari gihari harabari hano bandi oh yesa shimwe ndabona turi mbarwa ariko akomoje ku kintu ari ya materaniro iremera rukoma yarafitemo titre ivuga kubaka inkike ziye rusarimo murabyibuka hari harimo amagambo yo kubaka inkike z'i Yerusalemu za shisenyutse twongere twubake ariko muri icyo giterane gahunda igiterane cyarakomezaga ariko hari n'abantu basimburanwaga mu byumba by'amasengesho kuko murabyibuka ko twari turi mu bihe bibi aho rero niho jyewe naboneye ukuvuga kw'Imana no kugaragaza ibigiye kuba muri iki gihugu kandi Imana irabigaragaza neza neza uko bavaga mu byumba by'amasengesho hazaga ubuhanuzi hazaga ubutumwa butandukanye ariko bugaragaza ibihe igihugu kigiye kujyamo gikomeye arabinyibukije rero jyewe ubundi nitwa Mukamurangwa Sebera Henriette mu bibukwa hano uyu munsi uriya mugabo mwabonye witwa Sebera Silasi n'uwo twari twarashakanye ntabwo nzi inshuro iyi ni inshuro ya kangahe iki gikorwa cyo kwibuka hano kibaye ariko umwaka ushize nari natumiwe ndavuga sinzi inshuro zikibaye hano muri ligue ubundi no mu gutegura twajya tujya inama tukareba uburyo tujya tuvugamo ishuro ya kangahe twibuka nabyo bizajya bidufasha umwaka ushize nabwo ndisegura ntabwo nashoboye kuza ariko nari natumiwe kuko mwari mwabihuje na GBI GBI yari yantumiye imbere yanyu ubwo ngiye wabari honge rero mwakoze kuba mutanabihuje wenda bizatuma dukora ariko kuri ibyo nanone nibajije ngo cyangwa kuva mbonye ubutumire naribajije ngo tuzajya twibuka guti hari gahunda y'igihugu ya rusange hari gahunda y'ibigo genda shaka kuvuga ku bigo
ku bigo byihariye n'amatorero ni inama cyangwa se tukazabiganiraho n'ubutaha kugira ngo bidufashe twebwe ni urugero nubwo na hawe inshingano y'ikiganiro kandi nzi ko umugabo wanjye yibukwa mu banyamuryango barige ariko uyu munsi nafite gahunda yo kuza gufata mu mugongo Sister Jacqueline Mugabo kuko yari umukozi wa hano by'umwihariko rero mpereye kuri Mugabo Simon Pierre n'abagenzi be twibuka harabona abonye mu madepriya hari n'abandi wenda bataboneye amafoto yabo ariko iki gikorwa ni igikorwa kizakora igihe kirekire cyane imyaka myinshi cyane ese dukwiriye kujya twibuka gute ni ibintu byanjemo ndavuga ngo reka mbiba partager mwabyakira cyangwa ntimubyakire ariko ni inama nkavuga ngo uyu mwanya tuje hano tukagira abantu bake duheraho muri iyo myaka myinshi tugiye kuzajya twibuka ariko abo bantu bakavugwa tutavuga amazina yabo gusa bakavuga ibikorwa byabo bitujyana muri mudi yo kwibuka abo bantu mu by'ukuri ngiye kwigisha mu mbabarire ariko ni inama ntangiyeho tukajya tuvuga niba ari Simon Pierre niba ari batanu ku mwaka dufashe niba ari icumi dufashe ariko hagategurwa ikintu cyo kuvuga ibikorwa byabo uko tubazi ari mu kazi ari kuba bari abanyamuryango barige ibikorwa byabo bikibukwa bikavugwa dushobora no kuzatekereza no kubikoramo ibitabo n'ibintu byinshi kugira ngo abo twibuka tugaragaze kuko ntabwo turimo tubibuka mu rupfu rusanzwe bapfuye ntabwo bazize urw'ikirago dufite ibyo twibuka uyu munsi twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ako nakara kanyuzemo ubutaha ngira ngo dukwire kuzajya tubikora gutyo tukava tuvuga ngo uriya twamumenyeho iki twamumenyeho iki tutari tumuzi abataramumenye bakajya bagira icyo mumenye Imana ishimwe cyane ko nagakirigishwa kanjye nari nishyiriyeho uyu munsi rero mu by'ukuri muri iyi myaka 28 yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ikiganiro ngiye gutanga nta nubwo ari ikiganiro gishya ni ikiganiro gisanzwe ariko ni ikiganiro gikwiriye kandi koko bizanahoraho kugira ngo tujye twibutsa twiyibukiranye nigeze no gutekereza ngo kuki ahantu hose tugiye uretse amashuri by'umwihariko inzego zitandukanye zisura amashuri zikajya kuvuga mu muri iyi minsi muzi kubu noneho ibiganiro byashyizwe muri ya minsi kuva itariki 17 bigakorwa ariko iyo ugiyeyo sinzi namwe mubibona ibyo mbona ntabwo urubyiruko turubonamo sibyo ntabwo urubyiruko rubonekamo kandi mu by'ukuri nirwo dukwiriye guheraho tugashyiramo ingufu ngo nabonye harimo n'uhagarariye akarere kacu ka Gasabo mobilization ikwiriye gukorwa cyane mu gushyira ingufu urubyiruko kuko ndabona bo ngiye kubwira ibiganiro hano ibiri muri iki kiganiro ni ibintu twese tuzi ni ibintu twabayemo amateka y'amacakubiri ni ibintu ariko nitutabikomeza bigenda bigira ingaruka ingengabitekerezo ya Jenoside ni ikintu gikura ntabwo ari ikintu kibaho akanya gatoya muraza kubona mu mateka uko ikiganiro giteguye ni ibintu byagiye bikura kugeza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi ingengabitekerezo ya Jenoside rero igira umuzi mu by'ukuri mu ngamba zikorwa zishyirwaho dukwiriye gushyira urubyiruko rwacu muri izi gahunda kandi bakabyitabira bakabimenya uretse ibya mbere ya cyami wenda igihe cya cyami ngiye mu myaka yanjye ndimo navutse mu 1960 ibiri imbere yaho nanjye ndabibwirwa nibiri hagati aho ngaho ibyinshi uretse kuba wenda mu ngaruka zabyo hanyuma bikagera no muri Jenoside ibyinshi nibyo ngenda soma nibyo ngenda niga mu biganiro nk'ibi ngibi rero biradusaba ko mu by'ukuri urubyiruko turwitaho no muri ibi biganiro mukadushishikariza kujya tuzana abana bacu urubyiruko
ntihazemo watumiye gusa ntihazemo wumva ko bimureba ariko sabana bacu nabo birabareba kuko ni nabo bagomba kugira uruhare mu kurwanya ingenga bitekerezo ya genocide nubwo akenshi ngo bayikura ku mashyiga ari twebwe tuyibashyiramo insanganyamatsiko rero ni kumenya uruhare rw'ingenga bitekerezo ya genocide mu gusenya ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano za buri wese ndetse no kuzibumbatira ikindi kigamijwe mu kiganiro mu ntego yacyo ni kwerekana uko amateka mabi yashenye iki gihugu cyacu cy'u Rwanda rero kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu byukuri ni ihame nkuko nabitangiye mbivuga ni ihame kandi ni ihame ridakuka kubera yuko n'itegeko nshinga ryacu ribiteganya ni ukuvuga ngo ni inshingano ariko ni n'itegeko kugira ngo igihugu cyacu kitazongera kugwa mu kaga cyaguyemo cy'amacakubiri maremare ariyo yaje no kutugeza kuri genocide yakorewe abatutsi itegeko rero riteganya itegeko nshinga riteganya uko ingenga bitekerezo ya genocide iza ikaba ibyaha nubwo mbere mu mateka ya mbere hose ntabwo tubona yuko ingenga bitekerezo ya genocide yari yarafashwe nk'icyaha kuko ntabwo yari gufatwa nk'icyaha yari yari imitwe yari iri muri system y'ubutegetsi kuva imbere abakoloni bamaze kugera muri iki gihugu ubwami buvaho niho hagaragara cyane umugambi muremure w'ingenga bitekerezo ya genocide umugambi muremure wo kuzakora genocide muri 94 nkuko twayibonye igakoreka uko babyumva nuko babishaka igakoreka mu buryo bworoheye wayiteguye igakoreka mu buryo butishisha igakoreka ku manywa y'ihangu byose umuzi wayo uko bitugaragarira nuko yari yari imitswe mu mikorere mu migenzereze mu mivugire byose ingenga bitekerezo ya genocide yahereye icyo gihe mu macakubiri yacemo ukubiri abanyarwanda rero mu byukuri amateka twereka yuko abakoloni mbere yuko baza muri iki gihugu abanyarwanda bari babanye neza abanyarwanda bari babanye neza nibyo tubwirwa nibyanditswe kubera yuko aba bakoloni babadage bageze mu gihugu cyacu cya bwa mbere mbere yuko ababirigi nabo binjira mu byukuri aho bagiye bagera hose basanze u Rwanda wari umwihariko ufite abanyarwanda bari hamwe bafite imana imwe bafite umwami umwe bafite itorero rimwe bahuriragamo bafite indangagaciro zimwe kandi bose u Rwanda bararurwaniraga rero abakoloni b'umugambi wabo bari bafite mu byukuri byari ukugira nta nubwo ubukoloni ari umwihariko w'u Rwanda gusa ubukoloni bwabaye mu bihugu byinshi muri Afrika ndetse hari n'ibindi bihugu by'Iburayi byagiye bikoloniza n'ibindi bihugu byene wabonaho mu Burayi nabyo turabibona ariko icyabaga kigamijwe n'iki muri ubwo bukoloni mu byukuri icyabaga kigamijwe muri ubwo bukoloni ni ukugira ingaruzwa muheto ibyo bihugu bagiye gukoloniza n'abaturage bayo kugira ngo babayoboke mu Rwanda rero mu byukuri bahageze basanze ari ikibazo gikomeye cyane basanze ari ikibazo gikomeye cyane kwinjira mu miyoborere y'ubwami kumenya ubwiru bwaho kumenya uko babayeho kumenya iki birabagora bibabera ingora bahizi noneho bafata ingamba zo kugira ngo babacemo ibice babone uko babinjiramo babone n'uko babayobora ibyo byarabaye murabizi buriya iyo urebye uburyo babikozemo
Bishop yaduhayeho ubuhamya bw'umuvandimwe we barakundanaga ariko bakanarwana cyane. Buriya rero iyo haza kuza umuntu ushaka gushyira mu rwango nubwo mu kurwana kw'abana bo bagira ngo barangana bahora bashotorana, ariko mu by'ukuri si urwango nk'uko yabivuze. Iyo udafite wa wundi ahubwo mwarwanaga muvi ndimwe nibwo utangira kubona urukundo wamukundaga. Ariko buriya uri umubyeyi muzanabibona, umubyeyi iyo uri umubyeyi ukiha gutonesha kugira abana utonesha mu bana bawe bijya bibaho, utaje utarebye kure ukagira umwana wiha gutonesha mu bana bawe abandi bana bamugirisha ari. Ariko no muri bibiliya twarabibonye, mwabonye Yosefu n'abavandimwe be. Rero ibintu abakoroni bazanye nabo bahereye kuri ibyo gushaka gutonesha abantu bamwe, kubera ko baraje basenya imiyoborere barareba ngo harimo abahutu harimo abatutsi abari bafite mu butegetsi b'abatutsi, niko amateka batwereka b'abahutu babakuramo babasimbuza abandi batutsi bamwe bashaka gutonesha. Ariko icyari kigamijwe ni iki? Si uko bari bakunze urukundo b'abatutsi, byari ukugira ngo ahubwo bahungabanye mu mitekerezo y'abanyarwanda bamwe bavuga bati mwebwe dore ahubwo ibyanyu uko bigenze babavanye no mu butegetsi babavanye no mu myanya yanyu babavanye muki, abandi nabo bashyize hejuru naho batangira kwibonamo nk'abantu wa mugani bashobora kuba bafite icyo barushije kuko bakuvanye ku butegetsi intebe nkayicaraho. Ibyo rero icyari kigamijwe ni umugambi waruhishwe abanyarwanda bo batashoboye kwisesengurira muri uwo mwanya, ariko umugambi waruhishemo ni ukubacamo kabiri. Ibyo rero nabyo byarabaye abakoloni barabikoze, ndetse baza no kunganirwa n'abamisiyoneri. Abamisiyoneri nabo bamaze kugera mu gihugu, abamisiyoneri bari bagizwe n'ababirigi abenshi nabo baraje mu by'ukuri bunga mu by'abadage bari baratangiye gushyiraho, noneho bo bibaba akarusho kuko byagiye bigakorwa n'ubuyobozi ndetse bwa Kiliziya Gatolika. Abari baje baba misioneri abitwaga abasenyeri murabaza amazina yose tutabisubiyemo byose, ariko bose Kiliziya Gatolika kuko yarije ivuga ngo izanye ubutumwa izanye iterambere muri Afrika. Ariko mu by'ukuri nabo iyo urebye neza ukanabisesengura wibaza n'ubutumwa n'ivanjiri bari bazanye yariyo ntayo, iyo ubisesenguye usanga ntayo. Ahubwo bari baje kubaka umuyoboro mugari mugari w'ibitekerezo by'ingenga bitekerezo ya genocide. Kandi koko abaza amateka y'ububirigi n'ababirigi ni iki mwumva ababirigi bagombaga kuza kutwigisha mu mibanire myiza? N'ubu uyu munsi muribuka na nyuma ya genocide ko bigeze kuzana ibitekerezo kuvuga ngo iyi genocide ibaye nta muhutu n'umututsi uzongera guturana n'undi. Ntabwo mubyibuka ibi bitekerezo byaraje baza kubibwira abayobozi bacu barabegera bati ubu kugira ngo ubu bumwe bushoboke ntabwo bizakunda, ahubwo mwebwe nimufate igice kimwe mu gituza amabahutu nk'uko iwabo bimeze harimo abawaroni n'abakira n'abaframa. So uwo muntu w'umukoloni waruje kuzana ngo ivanjiri muri Afrika ndetse cyane cyane mu Rwanda kuko ariho tuvuga icyo hari atuzaniye kizima ni iki, kugeza n'ejo bundi muri 94 azavuga ati reka aba bantu muri wa mugambi wabo bashakaga gushimangira nubwo imiyoborere ihindutse nubwo abantu bafite gahunda zitandukanye, ariko nubundi bwa bukoroni bwabo bw'ibisigisigi batangira kutuvugiramo kuvugira mu bayobozi b'igihugu bati ntabwo ibi bintu bizashoboka nyuma ya genocide bari. Ariko za ndangagaciro z'abanyarwanda twihagararaho turabyanga turavuga duta ahubwo twebwe iyi nicyo kigiye kuba igihamya n'intandaro yo kugaragaza gukomera kwacu yo kugaragaza ubumwe bwacu twari dufite bwasenywe namwe, rero tugomba kubihagararaho. Mu by'ukuri rero itegeko nshinga rigaragaza ibyaha birindwi n'ibifitanye isano n'ingengabitekerezo ya genocide mu buryo bukurikira: hari uguhakana genocide, hari ugupfobya genocide, hari guha ishingiro genocide,
hari kuzimiza cyangwa gutesha agaciro ibimenyetso n'amakuru bya genocide. Hari kwiba cyangwa kwangiza imibiri y'abazi genocide. Hari ugusenya, konona, gutesha agaciro urwibutso rwa genocide cyangwa ahashyinguwe imibiri y'abazize genocide. Karindwi, guhohotera uwacitse ku icumu rya genocide. Ibi ni ngombwa kubimenya kuko ni ibyaha iyo ukoze kimwe muri iki ngiki itegeko riguhanira. Ni ngombwa kubimenya. Rero ngarutse wenda ku ngingo zimwe zigize ibi byaha, guhakana genocide. Ingengabitekerezo ya genocide imaze kugera ku mugambi wayo wa genocide no gukora genocide nk'iyabaye mu gihugu cyacu yakorewe abatutsi muri 1994, buriya igira etape zindi kugeza bagatangira noneho guhakana ya genocide, bagatangira kuzana ibintu bitandukanye bihabanye byo kujijisha kugira ngo bahakane ya genocide yakozwe. Kandi bina none bikorwa na babandi bayiteguye cyangwa bagize uruhare cyangwa babigizemo ikintu cyari cyo cyose kivuga ngo twafatanije n'abangaba gukora genocide cyangwa kubaka ingengo bitekerezo ya genocide. Ibi rero tugenda tubibona hirya no hino aho abantu bavuga ko bahakanya ko genocide itabaye, ahubwo bakavuga ngo namoko yagize ate yasubiranyemo, ngo namoko yasubiranyemo. Rero ukagenda kandi ukabona abantu baranatinyuka bakanabishyira no mu nyandiko mu by'ukuri inyandiko zo kuvuga ngo bahakane genocide. Icya kabiri cyo kupfobya genocide, ikintu gikomeye twahuye nacyo muri iki gihugu cyo gupfobya genocide, nabatangiye kuvuga yuko genocide zabaye ari ebyiri muri iki gihugu. Abantu barabivuga ariko kubivuga kwabo nta nicyo bizabagezaho kuko isi yose yamaze kwemeza yuko habaye genocide yakorewe abatutsi. Ariko iyo utangiye kuvuga ngo hakozwe genocide ebyiri ubu yipfobeje mu buryo bukomeye, uti gute? Reka mbabwire, iyo tuvuga ibi bintu tujye tubivuga uko biri kandi dushiritse amanga. Muri genocide ijya kuba yabanjirijwe n'urugamba rw'inkotanyi zari zije kubohoza igihugu rwamaze imyaka ine. Ibyari bigambiriwe, ibyari biteganijwe muri uru rugamba n'amasezerano y'amahoro ya Arusha atarashyizwe mu bikorwa mu by'ukuri, yagize imbogamizi n'intambamizi twese tuzi. Genocide mbere y'uko iba, mwibuke iby'amashyaka menshi, murabyibuka abari bari hano amashyaka menshi, ibyatangiriye yuko genocide iba, hatangiriyeho gufunga ibyitso no gutoteza abatutsi mu buryo bukomeye. Noneho haje amashyaka menshi, cyari igitutu Habyarimana yari yarashyizweho n'inkotanyi mu by'ukuri zari ku rugamba, n'abantu bari batangiye kurambirwa ubutegetsi n'ayo mashyaka. Noneho haje mu kwanga gushyira mu bikorwa ayo masezerano, hagiye havuka imitwe itandukanye. Buri shyaka ryagiye rifata urubyiruko muri MND, hari harimo interahamwe, muri MDR hari harimo ibyo bitaga JDR, muri PR aho narindi jyewe yitwaga Jeunesse Liberale, n'abandi benshi bigira sinzi n'abari bafite amajyogi ninde, niba ari PSD niba ari iki, ariko cyangwa nabyo byari byo muri MDR. Sorry, urwo rubyiruko mu by'ukuri hari harimo urwari ruhanganye n'ubutegetsi, ariko icyatangiye kugaragara nuko urubyiruko rw'interahamwe no mu madisikuru y'ubuyobozi
rwatangiye gutozwa imyitozo ya gisirikare n'ubwicanyi. Hanyuma urugamba rutangiye na genocide itangiye. Mubyibuke neza. Ibyo RTM yavugaga, amagambo yavugaga y'amacakubiri no kwangisha abandi no guhindura abandi inyamaswa n'ibiki bakabagira udusimba, yari propaganda iyo kugira ngo n'umuturanyi wawe n'umubona aho bigeze umubonemo igisimba, umubonemo agakoko, umubone wewe kumubonamo umuntu. Rero urugamba na genocide itangiye, abantu babona ko urugamba rukomeye, abari ku ruhande rw'inzira bwoba rwa rubyiruko. Jyewe ndirengagiza ahandi hose, ariko nibura ibyo ntekereza mu busesenguzi bwanjye bukeye, rwa rubyiruko rwari interahamwe rutari abasirikare b'umwuga bize igisirikare bigishijwe igihe kirekire, wowe nk'umuyobozi uhamagara, mujya mwibuka amafoto ya Prime Minister Kambanda ahamagara abaturage ngo nugiye mu murima afata imbunda ngo niwumva agasasu k'inkotanyi aragapfobeje, ananiwe no kubwira abaturage ingufu z'urugamba bari ariho, ananiwe kubwira abasirikare ingufu z'urugamba bariho, warapfobeje n'urwo rugamba ngo nimwumva agasasu k'inkotanyi kavugiye hariya. Ibyo ni biri mu mateka, biri mu mavideo. Ufate ya mbunda yawe ushyira hasi, isuka, ufate ya mbunda yawe, dore nanjye ndayifite, yerekana amasotera ayo mashusho mujya muyabona, hanyuma urwane n'inkotanyi. Buriya mu by'ukuri uriya mutegetsi, uriya muyobozi, icyo yakoze ni iki? Ndacyari gushaka gupfobya genocide yizanamo double genocide. Iyo ufashe umuturage ngo nareke icyo yakoraga guhinga niyumva agasasi yirukankane, iyo uri ku rugamba rero umuntu muhanganye kuri ruriya ruhande, wowe iyo ureba uriya aba ari umwanzi wawe, uri nawe ureba uriya afite umurwanya aba ari umwanzi we. Turi kumwe, niko bikora. Rero muri iki gihugu dufite ubutegetsi bubi bwashoye n'abaturage, uretse urwo rubyiruko n'abasaza bahawe imbunda, abakecuru bahawe imbunda, abantu bose bahawe imbunda, bahawe umupanga, bahawe iki. Ariko jyewe ndi ku ruhande kuri rwa bandi bajyaga guhangana n'inkotanyi ku rugamba. Iyo birangiye rero, kubera ko abanyarwanda twagize ibibazo bikomeye, hari abicwaga urw'agashinyaguro kubera ubwoko bwabo, hari n'abandi barengeraga inyungu zabo za politiki, ari bo ngabo bashoraga abaturage ngo bajye guhangana n'inkotanyi. Erega hari naho igisirikare murabizi cyananiwe kurwana, bakajya gusahura, bakiba bapakira mu modoka bikorera, amashuri abitwereka, ariko bagasahura za eritere muzibwira abaturage, urubyiruko rw'intara hamwe n'abandi banyarwanda, mwirwaneho umwanzi turimo. Abo bantu bose mu busesenguzi bwanjye bukeye, hari abanyarwanda benshi baguye kuri urwo rugamba bashowemo n'ubutegetsi bubi kandi batateguriwe, bari abanyarwanda basanzwe abasivili, interahamwe wenda zo zarateguwe ariko nazo zajyaga ku rugamba nk'iki nk'abasivili, sibyo? Jyewe rero ndi hano, niba narashoye abana banjye ku rugamba baragiye kurwana bakabambika gisirikare, yego warateguwe mu mutwe, wahawe wenda n'imbunda wiga kwirashisha, ariko muri icyo gihe urwo rugamba rumeze gutyo. Iyo birangiye subira mu mubiri w'igisivili, turakurikira, subira mu mubiri wa gisivili, subira mu mubiri wo kuba umuturage usanzwe. Natangirana bakwibuka umwana wanjye, nakwibuka abasore banjye babiri bari bari mu ntera hamwe ariko bakajya kurwana bakagwayo, ntangira guhimba ibyitwa double genocide kubera ko udafite ibisobanuro bwabyo, kubera ko uri umunyarwanda udafite ubusobanuro bwabyo. Njya nibaza rero, hari igihe njya nibaza ibyo rero rwose, hari ibyo bavuga ngo byabaguye muri Congo ngo FPR inkotanyi yabasanzeyo, ariko mu mateka ibyo tuzi
nuko yabasanze ijya kubagarura ariko mwibaze bari abanyarwanda yitagenda ngo ijye no kubagarura ubu baba bari so ibyo bintu byose rero habamo victim ariko nubwo habamo victim nubwo habamo abantu babigwamo ntushobora kubigereranya n'umugambi seed wingenga bitekerezo ya genocide yahereye icyo gihe turaza kubibona naho ngaho nagira ngo mvuge kuri ziriya ngingo ebyiri n'izindi nagira icyo nzivuga ariko byadutinza turaza kubibona amashyaka amaze kuvuka hari umugabo bakunda kuvugamo witwa Joseph Habyarimana Gitera harameshi hari harimo za paremihutu za inari za raderi ngira ngo nandi ni menshi ariko ayo ngayo niyo twakunze kujya twumva umugabo umwe witwa Gitera wihanukiriye afite ishyaka rye na ideoloji ye akora ideoloji y'urwango rukomeye rugaragaza kwanga urunuka abatutsi mujya mwumva iby'amategeko 10 yateguye nabyo yari abihereye muri wa muzi wazanywe n'abakoloni ukaza ndetse bamara gukuraho ubwami hakaba ibyitwa revolution yo muri 59 hakaza n'ibindi byinshi ariko cyose ibitangaje uko byagiye bisimburana kimwe cyazaga gishimangira ndetse kigashyiraho n'akarusho mu ngengabitekerezo ya genocide ugashyiraho akarusho ko kwangisha abanyarwanda n'abandi kubacamo ibice rero Gitera nawe ajya gushyiraho ayo mategeko mu by'ukuri yari arimo gahunda y'urwango rurerure kandi rukomeye kugira ngo umuhutu yange umututsi sinayajya abajya babisoma bajya babibona harimo n'ibiteye isoni rwose ariko icya mbere cyari gikomeye nuko nta mututsi ugomba kuzongera kugirwa icyizere muri iki gihugu bibaho ntazongere kugirwa icyizere iyo ukuyeho icyizere biravuga ngo uvanywe mu buzima bw'igihugu kuvuga abantu tutagirira icyizere muri sisiteme y'amashuri barabyimika muri madiskuru ya ukurikiye Kayibanda uko yabivugaga barabi amadiskuru yose uko abayobozi n'abategetsi bagiye bakurikirana mu by'ukuri usangamo muri diskuru zabo hararangwagamo ubwicanyi hararangwagamo amacakubiri kandi iyo myubakire iyo sisiteme icyo abanyarwanda bahuriragaho mbere ryari itorero rero barihuriragamo bagatozwa gukunda igihugu ariko ibi byose bagiye babisenya buhoro kuko babonaga ko ari kizagarura ubumwe bw'abanyarwanda rero ayo mategeko 10 yari arimo ibintu bikomeye cyane abuza amoko kongera kurongorana ngo nunamukunda ujye umugira ishoreke ariko ntuzamugira umugore abari mu mateka y'iki gihugu muranabizi ibyo namenye mu myaka yanjye ndimo nuko mfite ubuzima mwihangane burya iyo wagize ibikomere mu buzima bwawe uri muvuga ingengabitekerezo ya genocide na genocide hari igihe nawe ufitemo ibikomere byawe bikureba ugira gutyo ukumvura nabivuze uvuye utaye umurongo wo gutanga ikiganiro ariko nibwira ko nabyo bigenda byuzuzanya ntawe bitandukaniye mu mateka yanjye mu bikomere byanjye nuko navukiye mu Rwanda ariko ngakurira hanze y'igihugu igihe kikagera nkaza kugaruka muri icyo gihugu kandi nkakigarukamo harimo ayo macakubiri mu byo nasanze inaha muri iki gihugu muri za 80 nuko umutegetsi wese wo muri iki gihugu ukomeye umuministri umuntu ukomeye wese bafite amafaranga bafite ibigo bafite ubucuruzi iyo bagafite umugore bagafite n'ishorekyo y'umututsi kazi hariya ku ruhande bagakunda kubita ngo ibizungerezi ibyo bintu ayo magambo y'ibizungerezi nasanze muri iki gihugu uwo wabonaga wese yabaga hari na benshi muri iki gihugu uko babagiraga ishore cyashigira ishore cyahari andagira ishore cyahariya niko bababyaragamo naba ariko kwibaza wa muntu
niba utanamukunze da ukamugira inshoreke iyo nshoreke ibyo aribyo byose urayisanga iyo nshoreke ibyo aribyo byose murararana mu buriri iyo nshoreke ibyo aribyo byose wayibyaye mu mwana bishoboka gute kongera ugahindukira ibyo byose ntibibe ikintu kiri hagati y'igihango nabo bantu wende wagiranaga igihango n'uwo nguwo mwakoranye ibyo ariko se bishoboka gute ko abantu bose bengagize ibyo byose bagakomeza urwo rwango mu bantu kugeza nubwo mu byukuri no muri genocide yakorewe abatutsi abantu bashoboraga kwica abo bashakanye abo babyaranye kubera ubwoko bwabo mujya mwumva ubuhamya bw'ababyeyi barunze hano muri za prison benshi bagiye bakora amarorerwa yo kwicira abana mujya mwumva n'undi hari undi nabonyeje ubundi ubuhamya bwanditse n'ibitabo biriya ni ndengakamere wagaruka rero ugatangira ukavuga ngo ugapfobya genocide ni ibintu bikomeye cyane rero amategeko ya gitera yabaye umuyoboro wo guhamya no gushishikariza no gukangurira imbaga kwanga abatutsi urunuka ari naho hose habayemo kubabuza uburenganzira mu gihugu kugira gute kugeza igihe cya Habyarimana mu byukuri iki kiganiro kiba kirimo birebire jyewe numva nsa n'umuntu wanagifashe mu mutwe kuko nakigishije kenshi ariko ni ngombwa ko buri gihe gisubirwamo ni ngombwa ko buri gihe gisubirwamo imyaka n'imyaka kugira ngo abantu bagende bagaragariza bagaragarizwa mu byukuri ibyo ibyihishe muri iyi muri mu ngenga bitekerezo ya genocide no kuba twaragize twarageze ku rwego rwo gukora genocide yakorewe abatutsi muri iki gihugu mu byukuri iyo urebye neza urete diskuru za Kayibanda nibindi byagiye byubakwaho byitwa manifeste de Hutu manifeste y'abahutu nanone ikazi ishingira kuri ya mategeko yo kwangisha abatutsi abahutu abatutsi bakabishimangira ntabwo rero ushobora kuza ngo wihandagaze hariya isi kumve yemere nibyo uvuga ngo uhakane genocide ntabwo bishobora gukunda uko byagenda kose ntabwo bizakunda ntushobora guhakana genocide ngo ushobore ngo uhakane ingenga bitekerezo yayo uko yubatswe mu kigero nk'iki ngiki mwibuka n'ubundi mu madiskuru ya Habyarimana ndagenda mvugamo bice bice kuko ikiganiro kiba kirimo byinshi ariko hari iby'ingenzi muri diskuru za Habyarimana nawe ubwe igihe impunzi zagumye kuvuga zitariko nyabuna mwaturetse tugataha sinzi niba mugereranya kiriya kigereranyo Habyarimana yavuze ngo ikirahure cyaruzuye kugira ngo ubyumve neza nuko wowe ufata ikirahure ukagisukamo amazi kikuzura ukareba aho amazi ameneka amazi agaseseka uriya mugabo yari afite ibitekerezo byo kwicira amarenga abantu nimwibeshya do twarasendereye rero urenga hakazaza uwo sinzamubazwa urebye ni nk'amaraso yagaragazaga ati nimwibeshya mugakandagira hano dore uko bizagenda ibimeneka bizameneka ibizapfa bizapfa ikirahure gisigaye cyuzuye ariko ibyaje birengaho amazi yaseseka yagenda ate murabibona bira byose iyo ugerageje kubisesengura ntabwo bavugaga amagambo bapfa kuvuga amagambo adafite icyo avuga ikirahure cyaruzuye hari igihe nigeze kuganira n'abantu ntariko buri Habyarimana yashaka kuvuga iki ese tuvuge ko cyari cyuzuye kugira ngo cyongere
nuko amaraso yagombaga kumeneka tubiganira gutyo nkuko nayo babwiraga none se iki gihugu ko hari miliyoni irenga y'abatutsi yishwe muri iki gihugu n'abandi barwanyaga iyo ngenga bitekerezo mu byukuri dufite n'indi miryango y'abantu babaye intwari niyo mpamvu mugenda mubona hari abagenda bahabwa ibihembo babita abarinzi b'igihango barinze cya gihango cy'ibyo bari barigishijwe mu itorero rya mbere ryo gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda kugira indangamuntu no gihugu no kwanga kirazira turabafite ariko babaye bakeye iyo baza kuba benshi ntabwo jenoside barashotse mu byukuri kuko bari gusanga bari kwica bamwe abandi bakihagararaho bakica umudugudu umwe bakabona umudugudu hamwe uri murarwana kuri abo bantu bahigwaga nk'ibisimba nyine bicwa bari gusingira undi mudugudu bavuga bati birakomeye se tugiye kwica abanyarwanda tubamare ariko ubwo butwari bwarabuze kubera bya bindi bari barigishijwe rero mu byukuri biragoye kugira ngo wumve neza uko ingenga bitekerezo yubatswe ishyirwa no mu bikorwa igihe kirekire hanyuma wumve hari n'abandi bantu bavuga ngo genocide ntabwo yabaye mu byukuri ubwo butegetsi bwose bwagiye bushimangira imiyoborere mibi n'amacakubiri ibi byose tugenda tubibona Habyarimana ikindi yakoze nanone gikabije nuko iby'amoko yari yarubatswe n'inzangano we nta nubwo ntibyamunyuze ahubwo noneho yaraje yubaka ikitwa kazu azanamo ibyo noneho gutandukanya abantu mu turere ashyiraho ikitwa nduga kiravuka na kiga kiravuka namwe mwumvi amajyaruguru baturuka mu bajyaruguru baratoneshwa baturuka mu majyepfo baba ari abantu bajya kwicwa nabo baratangira bahezwa mu buzima bw'igihugu ntibajyaga mu gisirikare amashuri nabo bari baratangiye kujya bayabimwa bivuye ku moko y'abahutu n'abatutsi ahubwo bisatiriye nabitwaga kuko ari abahutu badakomoka mu majyaruguru badakomoka ku Gisenyi na Ruhengeri b'abahutu nabo bashyizwe ku ruhande ibyo nabyo turabizi mu by'ukuri usanga abadayimoni bari baramunze iki gihugu binjira mu miyoborere n'ubuyobozi bw'iki gihugu byari ibintu biteye ubwoba yubaka akazu ako kazu yubatse mu by'ukuri ni nako kanatumye burya amashyakaje agira ingufu nyinshi cyane kuko ba bantu ari abahutu ari abatutsi bashyize hamwe bashyira hamwe pe n'ikitwaga MDR parime hutu kera nacyo cyari cyarimakaje za nzangano mu byibuke MDR parime hutu wese ubundi ujya kwishyiraho ishyaka ugashyiraho MDR parime hutu n'ubundi wari warangije noneho mwibuka Habyarimana wayoboye nibyo yavugaga nibyo yayivugaga ariko n'ejo ubundi mu mashyaka nayo yaraje yivugurura kuko yumvaga yibonaga muri ba banyanduga bakandamijwe na Habyarimana batangira nabo kugira ngo barwanye ubutegetsi bwari buriho ariko ukibaza ngo barwanyaga ubutegetsi barwanya ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa barwanyaga ubutegetsi kubera ko nabo bari barakandamijwe n'abandi banyarwanda bose bari bari hamwe muri icyo gihe cyanduga kuko iyo urebye jenoside ibaye baravuze bati rero RTLM n'abandi bose oya mwamashyaka mwe wowe MDR wowe PR wowe PSD wowe na PDC n'abandi bari bahari mwijijwa ntabwo ari mwebwe dushaka icyo dushaka nuko muhaguruka mukaza mukitwa abahutu b'inkogoto mukica abatutsi kuko umututsi niwe mwanzi dufite w'igihugu babanyarwanda rero ari abatutsi ari abahutu nabo bari baratangiye gukandamizwa bitwa abanyanduga ukuntu nabo iyo politiki iyo propaganda yabagiyemo kubera yangenga bitekerezo ya jenoside y'igihe kirekire ntabwo ushobora kumva ukuntu nabo bihindukiranije abaturanyi babo ni ibintu biteye ubwoba rero mu by'ukuri ikigamijwe muri iki gihe muri ibi biganiro reka mbirangize kuko ni ibiganiro bizahoraho iteka ryose ni ibiganiro tuzumva kandi amasaha arimo aragenda
ikigamijwe ni ukugira ngo abantu bajye bamenya intandaro y'amacakubiri ikigamijwe ni ukugira ngo kandi tunagerageze no kuyirinda kugira ngo tuzarage abana bacu badukomokaho abuzukuru n'abuzukuruza amateka mazima ababanisha muribuka neza rero mu byukuri ko igihugu cyaje kubohorwa na FPR inkotanyi mwibuka neza ko guverinoma y'umwe bw'abanyarwanda yagiyeho guverinoma y'umwe bw'abanyarwanda itangira gushyiraho mechanism system mu nzego zose z'ubuyobozi rwose ikintu cy'ambere dushimira imana nuko yabanje no gukuraho yangirwa ntagari gyewe sinyita indangamuntu mu byukuri yari indangabwoko iriya ntagari indangamuntu bihereye kwibuko bikazamuka yashyizweho n'abakoloni kaza natwe muri Repubulika yaza tugashyiraho kiriya kintu kibi cyane gyewe nari nkifitiye rero ibikomere bavuze ngo bavanyeho indangamuntu njye ntago nishimye uko niko kuri njye ntago nishimye umuntu naye narahuye genocide muri iki gihugu icyambere buriya natwe indangamuntu ebyiri natunzi y'abahutu ntungane y'abatutsi kandi aba iyo ni periode ya genocide naho ubundi abantu bahitagamo gusiga ubwoko bumwe barimo bw'abatutsi bakajya mu bahutu kugira ngo babone feva gyewe rero byarankomereye muri genocide ahubwo ntanga miliyoni y'amanyarwanda ngo ubwoko bw'abahutu nguri indangamuntu y'abahutu ngo mbone sohotse muri butareho bampigaga byarambabaje nyuma ya genocide sinzi ukuntu ateye ibintu hejuru ndayica naho ze ngenda n'ubuhamya ba sister bari bamperekeje ejo bundi muri gahunda zo kwibuka ndayica ngari ubwenge kugenda bwari kuri indangamuntu nayiciriye iki ko nayo ari amateka yanjye ntangiye bo mvuga iby'ubwo bwoko naguze miliyoni nsanga nagombaga kuba narayibitse nkajya nyerekana hano hayerekana y'abatutsi nkerekana n'iy'abahutu ikaba ari fact igaragara kuko ibyo bimenyetso nk'ibyo bifatika nibyo dukwiriye kuba dufite tuzereka abantu ko ibyo tuvuga atari amagambo gusa rero mu byukuri icyo gihe nkiri mu bikomere byanjye bibisi naravuze ngo ariko inkotanyi ziraduhemukiye kabisa ziraduhemukiye iyi ndangamuntu kuki bihutiye kwikuraho ye uburyo twayihishe uburyo tutabaye fiyeri yo kuba abo turibo muri iki gihugu tugakandamizwa ibyo se byo byari kunyubaka mu iki ntacyo byose ni ukuvuga ngo ibyo twubatswemo yangenga bitekerezo ya genocide y'amacakubiri nta munyarwanda yasize yakoraga ku mpande zombi gakora ku bahutu gakora ku batutsi nta n'umwe wari warasigaye gereraho nibereye mu bikomere byanjye numva ndababaye kabisa nta abantu barakishe pe ko bari bakwiye kureka iyi ndangamuntu aba bantu batuzengereje ubwo gyewe ndavuga reality y'ibikomere byanjye aba bantu batuzengereje imyaka yose kugeza ubwo nanze miliyoni yanjye imwe ngo nguru ubu bwoko kubera iki bataretse ni buri myaka ibiri itatu ngo nabo tujye tureba ukuntu babigenza di kuri bariyeri di ariko Yesu yanyirira ibyo bikomere haleluya ndashima Imana kuko ndatekereza n'akazi nakoze karabigize mu ruhare rukomeye kubera ko nagiye mu nteko ishinga amategeko by the way ndi muri retirement ndi honorable ariko uri retired ariko ndashima Imana ni ukugira ngo aho nzagira kuvuga ngo norabure batazajya bagira ngo ndacyari depite hari n'ababyitiranya akagusuhuza ngo uraho depite depite ni uri muri fonction uri mu kazi ukora honorable it's just a title mba narahawe n'abanyarwanda n'igihugu nkayipfa ariko no kujya muri ziriya nshinga yewe ngira yabikoze kugira ngo ubundi mbanze nibaze ngo ndi igiki gye uje kwicara hano uje guhagarara abanyarwanda uje kujya imbere y'abanyarwanda ngo yuge kuko bwagombaga guhera muri iki ariko no gusaba imana no kuvuga ngo mana ongera ucure bundi bushya mve muri ibi bintu mve kubitekereza
nibyo ibikomere umuntu akomeza kujyana nabyo ntabwo ibikomere imana irabidukiza ariko ntubura kantu buri gihe gasembura cyagikomere cyawe ubufite ariko gyewe nibikomere ndetse nihungabana narimazemo igihe kinini cyane nubwo nari no mu nteko ishinga amategeko mu byukuri nagize ibikomere igihe kinini cyane byo kudashingura Sebera Silas nkabwirwa amakuru y'urupfu rwe ariko kutamushingura mu cyubahiro kandi n'ubu umuntu uri hano wese cyangwa no mu Rwanda hose utari yabona umuntu we ngo amushingure mu byukuri abo bantu mujye mubasabira mujye mubasengera kuko ibikomere bihora bihari ubu noneho mu myaka 28 turabona n'abantu urabona murumuna we undakabona nyina mwarabibonye muri iyo myaka 28 umuntu utarashinguye naba bantu batanga ubuhamya bagenda babona imiryango yabo ubu nawe yatangiye aratangira mu ndibisha kuvuga ati n'imyaka 30 zashira 40 50 wange nzamubona ririya rero nihungabana riba mu buzima bw'umuntu igihe cyose akamukomye utazi behaviors ari buze ku develop niho Rwanda rufite akaga rero icyo gihe nize kubana n'icyo gikomere nari mfite cyo kutamubona namubonye nyuma y'imyaka 15 nabwo mubona muri condition zi no namakuru bitaye ubwoba noneho no kumubona baramwubatse ha mazu nayo ni story ended byose ibyo ni ibikomere ariko kumushingura nizo nshingano nari mfite bifite icyo byakirije muri gyewe noneho numva mbaye umuntu muzima numva nongeye kwibuka Sebera Silas noneho nk'umuntu w'Imana numva noneho hatangiye kunganiriza ambwira ibintu byiza ambwira indangagaciro z'umukristo ambwira uko ngomba kwitwara numva naho ubundi naye naraheza mu mateka yo kwirwa nirukankana indabyo aho bataburiye hose njye gushaka ndibuka ishati yari yambaye ndibuka noneho ibyo byose ntibitume nibuka ariko nshimira Imana ko rwose narabohotse kandi aheza abacu tuzahurayo mu ijuru rero nyuma ya guverinoma y'umwe bw'abanyarwanda hashyizweho inzego zitandukanye hashyizweho itorero hashyizweho ndi umunyarwanda tugumye gutekereza ariko nubwo bitwubaka tukaba twiyubaka tukaba twibuka igihugu tukaba twubaka igihugu cyacu twiyubaka mwabantu turacyafite urugendo rurerure urugendo ruracyari rurerure kuko hari babanzi b'igihugu hari babantu bakomwa no guhora bafite bya bikomere by'ibyo bakoze abateguye ibyo bihugu byose twavuze abo bakoloni n'ababikomokamo izo aho babasenyeri b'abakatolika bose bari baraje nanga abamisiyoneri ibyo bakoraga ba Perezida n'abandi na ba classe haracyari bisigisigi bya by'inyuma hari imiryango y'abanyarwanda yakoze genocide hari iri muri prison hari iri ifite bene wabo hari ibyo bintu dukuriye kuvuga tutabitinya niko kubikira ariko abo bantu tugomba kubana mu gihugu kandi tukabana amahoro kandi tukacyubaka ni imbaraga rero zikomeye mu abantu iyo turi abakristo rero nubwo twageze muri genocide ubukristo tukabubura ukabura umukristo wa mwabyara wa umwana muri batisima akakubera igisimba akakwica ukabura ubukristo bw'ijambo ry'Imana kandi koko babandi bari barazanye ijambo ry'Imana icyo bari barazanye n'iki ko ari amacakubiri hakwiriye impinduka rero turi mu muryango w'abatubiriye mumbabarire ejo bundi nabonye agafoto kazenguruka abantu bakore Diamond sinzi niba hari wakabonye WhatsApp abantu bashaka kubuza ko bibiliya zikomeza kugurwa mwarabibonye rero mufite urugamba namwe mufite inshingano tufatanije twese uretse rige n'isi yose n'abantu bemera Kristo na bibiliya ijambo abantu bamubazaga mbere yuko basinyisha mu muhanda ngo twebwe turashaka ko bibiliya ikurwaho itazongera kugurishwa ngo basi yageze mu bantu igumemo ngo ariko muri Amazon n'ahandi hose ngo n'ahantu hose tubona ngo abantu bagurisha bibiliya ngo bivu yategetingaga abantu bakuze namurebaga noneho umuntu akakwiye ushaka ko bibiliya ivaho ngo bibiliya ituma abantu bafeeling uncomfortable
icyaha cyose rero kubera rero ko Bibiliya itusha ku byaha byawe nuko wabikizwa ukemera umwami Yesu Kristo ukazabona ubugingo abanyabyaha bafiringa very uncomfortable ku ijambo ry'Imana no kuri Bibiliya ni nako na genocide bimeze ni nako na abajenosideri n'abambari bayo nabo bameze aho bari they feel very uncomfortable iyo turi muri gahunda zo kwibuka iyo turi muri gahunda byose tuvuga kuri genocide tuvuga uko bayite uko bayikoze they feel very very uncomfortable ariko n'urugamba tugomba nabariya rero bahagarika bibiliya ntibazabishobora nabashaka kupfobya genocide n'urugamba kuri social media barahari ahantu hose barahari natwe rero dukwiriye gukomeza guhangana nabo ariko duhangana nabo twigisha umwe bw'abanyarwanda kandi babona yuko mu byukuri turi abanyarwanda bashyize hamwe umusozo rero nyuma wonda usoma uko wakabaye uri muri document umusozo uravuga ngo nyuma y'imyaka 28 genocide yakorewe abatutsi ihagaritswe abanyarwanda bamaze gusobanukirwa impamvu nyakuri zashenye ubumwe bahoranye nicyateye amacakubiri urwango n'ibikorwa by'ubwicanyi bwakozwe muri genocide yakorewe abatutsi n'uruhare rwa bamwe mu bayobozi cyangwa abategetsi b'abanyarwanda kuva u Rwanda rusubiranye ubwigenge kugeza kuri genocide abanyarwanda rero bamaze kubisobanukirwa rero duhere kuri uwo murongo mwiza uko tumaze kubisobanukirwa kandi bize ko nanone akimuhana kaza imvura ihise abanyarwanda nibo bishakamo ibisubizo ngo intonye intore ni ishakira igisubizo abanyarwanda rero bishakamo ibisubizo homegrown solutions abantu baraza bakazitira hani wacu bakaza bakabireba kandi bagamije kwiyubakamo imbaraga kuko babonye ko bazifitemo rero mu byukuri Imana ibaho umugisha izo mbaraga twikusanyamo izo mbaraga twishakamo nk'abanyarwanda dukomeze tuzishakemo turwanya abapfobya n'abahakana ko genocide yakozwe muri iki gihugu kuko ijoro burya ribara uwariraye Imana ibaho umugisha abanyarwanda twarariraye twese ari uwicwaga ari n'uwicaga n'ububabare dufite ububabare butandukanye n'ibikomere byacu bitandukanye ariko twese ari uri hanze ari uwagihunze ari ukirimo hano ari ushaka kukirwanya ari ushaka kumena amaraso kwe twese twabaye mu ngaruka z'icyaha cyitwa genocide cy'indengakamere rero Imana itugirire neza mwakoze kongirira icyizere kugira ngo nze ntange ibi biganiro n'ubutaha nituzaya tubishobora tuzatukomeza tuze kwifatanya namwe kandi ndabakomeje mwese abibuka babo hano Imana ikomeze ibane natwe itugire neza abo twibuka hano ni abakristo bari bafite ubuhamya pe bafite ubuhamya ubwo buhamya bwabo rero tujye tubwubakiraho budukomeze kandi natwe butubere urugero rwo kuzajya mu ijuru tukazabonana nabo ubuziraherezo mu mahoro murakoze